Sharupeni na bara ira badamu gachini na tu. Niyo ya karaze ya teramu musumari ufata muri prafu ashira mu izosi. Hasi rero aho yapfukamye hari hari imisego ibiri. Niyo yapfukamye. Niyo twasanze yapfukamye. Iminsi igera kuri ne yari ishize uyu mukobwa witwaga Daria warutiye mu mudugudu wa Kanyinya akagari ka Ruhango umurenge wa Gisozi abuze gusaba akazajya bakomeza kumuhamagara nafate telefone nyamara iyi telefone yasoneraga mu nzu ariko abaturanyi be baje gutabaza inzego z'umutekano zahagera zikimara gufungura zigasanga uyu mukobwa witwaga Daria waruri hagati y'imyaka 25 ndetse na 28 y'amavuko yamaze kwitaba Imana aho bamusanze mu mugozi aho ababibonye bakega ko yaba yiyahuye kuno mubonye yarari yimanitse mu isharupe isharupe nyina bara era badamu bakinye na tu niyo yakaraze yateramu musumari ufata muri prafu ashira mu izosi asi rero aho yapfukamye hari hari imisego ibiri niyo yapfukamye niyo twasanze yapfukamye geranyije ukuntu nawubonye njye nabonye yaramaze n'iminsi atapfuye nitwe twamukuyeho yaramaze yongeye ukuntu mbibonye nkurikije ibintu by'ibinywebwa by'inzoga nsa mbonye nabonye ku meza bishoboke kuba intandaro y'abantu basangiye mu kwiyahura hari amagambo wenda bavuganye akabutera akamutera kuba yakwiyahura kuko ikigaragara cyo yamaze kwiyahura amaze kunywa inzoga ariko nyagiriya nini guri 2007 baramubuze kuva ku cyumweru ariko n'umunsi nubwo bahamagaye ubuyobozi ko babuze umuntu baraza bakingira urugi n'ikirugi basanga yapfiriye amagara umuntu ngoba n'umuryango ngo biyahuye n'undi mugozi nk'iki kibazo kumva umuntu mutoya wiyahura nyine biba ari ibintu by'ikibazo cyane biteye no gushidikanya ubwo BTN TV yavaga muri aka gace urwego rw'ubugenzacyaha rwari rumaze gukora iperereza banapima ibimenyetso bya gihanga ndetse kandi imodoka ya polisi itwara imirambo nayo yari imaze kujyana umurambo wa nyakwigendera ahabugenewe gusa bamwe mu baturage bari baziranye n'uyu mukobwa bavuga ko kuri iki cyumweru ubwo ikipe ya Rayon Sports yagaraguraga APR ku mukino wa nyuma igatwara igikombe cy'amahoro ngo baraye bishimana gusa aza gushwana n'umukunzi we ngo ukora muri imwe muri hoteli ziri mu mujyi wa Kigali biza kurangira uyu mukobwa agiye mu nzu arikingirana bityo nibwo hari hashize iminsi igera muri ne atarongera gukingura aha yabaga BTN TV yifuje kumenya icyo ubuyobozi bw'umurenge wa Gisozi buvuga kuri iki kibazo gusa duhamagaye telefone y'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge ntibyadukundira nje ndi Jahami iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali uwo mukecuru Nyirabazabanza Debora w'imyaka 92 utabazwa n'umugabo we afatanyije n'abaturanyi atuye mu mudugudu wa Rupango akagari ka Nyagahinika umurenge wa Kigeyo w'akarere ka Rutsiro nk'uko bivugwa n'abaturage uyu mukecuru amaze imyaka 2 arwariye mu rugo nyuma yafashwe n'uburwayi ngo bwatangiye yumva acika intege akabura imbaraga zo guhagarara ngo kugeza ubwo ajya yirwa agemye ku gasambi kubwo kubura ubushobozi bwo kujya kwivuza ikibazo cyo dufite gusa ni uko twabuze ubushobozi bwo kugira ngo tujye kwa muganga kubura agafaranga ko tubagakura ikibazo nyine waragwaye maze kugwara habura ubushobozi bwo kujya kwa muganga mu mbaraga nke uyu mukecuru aganira na BTN TV yadutangaje ko ari kugenda abona ubuzima bumucika gusa akavuga ko ngo mu gihe yaramuka avuye mu mubiri yajyana agahinda ngo kuko abaganga bamubwiye ko uburwayi bwe butabashije kuboneka mu maraso ahubwo buri mu magufwa bityo ko bisaba kuzamunyuza mu byuma byabugenewe kugira ngo butahurwe avurwa akire yanganjije yangaze je sinzamura umwuka ngo mpumeke ni kwa muganga barampa ibinini ntibikoraho bahubwo icyifuzo cyanjye narindi kuvuga ngo nimfa batansubize mu cyuma ngo barebe uburwayi bwanjye ni nanone ndumva swi buwapfa kongera kunsubiza mu cyuma arakaye ndukumparika birafata mu mutwe bikamye mu mutwe bigafata imitsi bikamye ubugwayi bwe nane uvugira gutya akajogobera ubugwayi bwe twe dukeka ko nwenda yaba yaragwaye ngo mu bihaha bavuga ko ari inzoka ariko ukumva agwaye wagirana mu bihaha gwawe hari igihe kigera agakorora agataka
akajya avuga ngo ninga inzoka iri kuzamuka agakora n'igikorwa ndigiciye. Bamwe mu baturage bagize uyu mukecuru arwariye bavuga ko ngo bagerageje kwishakamo ubushobozi ngo barebe niba bamugeza ku bitaro ngo ariko bakabura ubushobozi. Babuze ubushobozi nyine bajya mu nduro agezeyo baramubwira ngo natahe bisaba ko ajya mu cyuma. Mu cyuma rero habura ubushobozi bwo kugira abagiye. N'ubushobozi nyine bwabuze? Ntabushobozi mfite. Bakomeza basaba ubuyobozi cyangwa se abagira neza bafite umutima w'urukundo ko bafasha umukecuru akavurwa ngo ariko agasaza neza adasazanye agahinda. Twagushaka ni ubushobozi nyine buje kuvura nayo ko ndaje kuvura nawe mubonye aho bazaba bate bamugwanaho bakareba iyo ndwara ko imeze. Nka leta yadufasha noneho bakareba ukuntu babigenza noneho akabona ubuntu ukuntu yakwivuza. Ku munwa wa telefone itangazamakuru riganira na Rutayisire Umunyembaraga Deogratias umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kigeyo yadutangaje ko yagiye gukora ibishoboka byose uyu mukecuru akavuzwa anaboneraho kudusaba ko twahita tumuhuza nawe. Ko wamubwira bakaza kandi nta munyarwanda wemerewe kuba yagira ate yarwarira mu rugo bwabuze ubufasha nubwo bari mu cyiciro cya gatatu turakirengaho. Ko tuzi ko ari abantu bari mu cya gatatu batafite ubushobozi bwo kuba bavuza umuntu hanze ya Rutsiro. Ibyo birakorwa nta kigoye rero. Uretse kuba uyu mukecuru akeneye ubufasha bwo kwivuza na Konegizeri umugabo we avuga ko agorwa no kubona amafunguro yo kugaburira umurwayi we ngo kuko hashize iminsi nawe avunitse. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rutsiro. Uri n'iswingi nyine umuntu akumva afite umunezero muri we yumva yishimye ibibazo byose niba afite n'ibibazo bimustereshe akaba yabasha kuba yabishira hasi kubera iryo tabi yanyweye cyangwa inzoga numva ndi horo meze neza nari. Ibi ni bimwe mu byagaragajwe nk'ingaruka ku buzima bw'ababaswe n'ibiyobyabwenge babamo ubwo hatangizwaga igikorwa cyo kurwanya ibiyobyabwenge mu rubyiruko kizamara hafi ukwezi hatangwa ubutumwa butandukanye bwo kubyirinda. Bamwe mu bigize kubikoresha bari barabaswe nabyo bagaragaje ububi bw'ibiyobyabwenge bitsa ko nta keza kabyo uretse kwangiza ubuzima bwo mu mutwe. Ibiyobyabwenge narabikoresheje natangiye kurenwa ndinyweshejwe n'abagenzi banjye tabiyo ntaribonaga numvaga no kurya ntarya. Ubwo iyo ntabonaga itabi no kurya narabirekaga. Ntago ari byiza pe, ntago ari byiza kuko byazamugeza ahantu nawe hatamushimisha uko biri kose kuko nanjye aho byangejeje ndahazi. Nuko iyo numvaga ko nanyweye inzoga numvaga mfite imbaraga nta muntu wanshobora. Iyo nanywaga inzoga njyewe numvaga mfite imbaraga byaba ngombwa ko umuntu yabambwiye neza cyangwa yabambwiye nabi nkumva muri njyewe ambwiye nabi. Ahubwo bikaba ngombwa ko mwiturane nabi kandi yari ari kungira inama yo kuba nagabanya inzoga. Kurwana bwo nararwanaga rwose bikaba ngombwa ko mu gihe nanyweye inzoga nkabyuka numva meze nabi. Nubundi nkorera amafaranga nkahita njya kuyanywera amafaranga akanywera yakangirira akamaro. Mbese muri make umuntu ajya kunywa inzoga ashaka furi, ajya kunywa itabi ashaka furi, akumva ko atabonye itabi cyangwa inzoga kumva ko ubuzima bwe bwaba burangiye. Bakomeza bagaragaza ububi bw'ibiyobyabwenge bicuza igihe bataye babikoresha. Ku buzima bwanjye ingaruka nakuyemo itabi ryangizeho ni uko ryatumye nk'icyo gihe narinywaga ntago natekerezaga nta kazi nari kuba najya gukora niburago nkakora umwanya muremure kenshi ugasanga nibyo mpora nitekereza gusa. Buriya umuntu aratambuka mu nzira se kibinanga igibura ariko nyine ibiyobyabwenge nta cyiza cyabyo birimo. Umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Ubuzima Ivan Butera mu ijambo ryakibuye buri wese wumva ko gutanga uburere bwiza ari inshingano za buri umwe anibutsa ko inzoga atari iz'abato bagomba kuzibarinda. Kuko imibare yacu iragaragaza yuko ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge mu Rwanda ari ikibazo cyane cyane mu rubyiruko. Urubyiruko rwacu tuba twitezeho ko rumera neza rukagira ubuzima bwiza rugatekana. Murabizi ko inzoga atari iz'abato. Hano mu Rwanda abantu bafite munsi y'imyaka 18 ntabwo bemerewe kunywa inzoga. Ariko tugira gutya tukabona yaba mu tubari abantu baratanga inzoga ku bana bato b'imyaka 14 hari naho dukangurira abantu kudahereza inzoga abana bato. Uretse no kubakangurira ntabwo byemewe bihanirwa n'amategeko. Rero tukaba tuzakaza ingamba zo kugira ngo
inzoga zitahabwa abana bato zitabicira ubuzima bwabo zitabicira imibiri yabo zitabicira ubwonko bwabo izo nizo gahunda rero dufatanyije twese dukangurira ababyeyi abarezi n'abandi banyarwanda muri rusange tugihagurikire iki kibazo twese dufatanye tubashe kurwanya ikibazo kitazaturemerera Rwanda kitazatudindiza mu iterambere ryacu. Ku ruhande rwa polisi y'u Rwanda, komiseri wa polisi Bruce Munyambo yavuze ko kurwanya ibiyobyabwenge byinjizwa mu gihugu inzego zose zikwiye gufatikanya mu kubirandura. Kurwanya ibiyobyabwenge byinjira mu gihugu ntabwo ari ikintu gishobora kurwanywa n'urwego rumwe, gishaka ubufatanye bwa abarezi, abanyeshuri, abaturage, inzego z'umutekano, twese hamwe tukabirwanya. Hari amategeko abihana, ahana ababicuruza, ababikwirakwiza, ababinywa, bose rero bagomba kubimenya, ariko cyane cyane hagamijwe kubirwanya no gutuma bitatwangiriza urubyiruko. Ubushakashatsi buherutse gukorwa mu turere turindwi two mu Rwanda bwerekanye ko 28.5% by'ingimbi banyoye inzoga, naho 4.4% banyoye itabi ryo mu bwoko bw'urumogi. Amadosiye ajyanye n'ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge yinjiye mu bushinjacyaha mu gihe cy'umwaka umwe ageze kuri 237, naho 54% y'ibyaha bikubiye muri ayo madosiye byakozwe n'urubyiruko mu karere ka Nyarugenge gusa. Insanganyamatsiko y'uyu munsi ku butumwa bwatanzwe yagiraga ati: kunde gukoresha ibiyobyabwenge byangiza ubuzima, byirinde. Jean-Vie Kamanzi, BTN TV, umujyi wa Kigali.